Nashimwe cyutu z'umusaraba bene data hari ikindi kintu gikomeye kikunze kuba ku bantu bizera. Umuntu wizeye abameze nk'umuntu utwite wasamye inda anakwibutsa yuko agakiza twakiriye tumeze nk'abafite inda itaravuka izavuka, Kristo azagaruka gutwara umugeni. Iyo rero umuntu afite inda arigengesera kugira ngo itavamo. Niyo mpamvu umuganga hari ibintu asaba umubyeyi utwite kugira ngo yirinde kugira inda itavamo. Kimwe muri ibyo asabwa, umubyeyi bamusaba kurya neza kugira ngo inda umwana atwite akure. Natwe muri inzira yo kwizera, ijambo ry'Imana rigomba kuba ibyo kurya by'umugenzi kugira ngo kwizera kwacu gukure, ukomeze gukomera. Nuko dukomeza kumva ijambo ry'Imana rishyigikira kwizera dufite. Iyo umuntu yizeye rero aba ameze nk'ufite inda, ariko iyo ndishobora kuvamo igihe icyo ari cyo cyose. Ivamo ryari? Kwizera, iyo urebye ubusobanuro bwo kwizera muri 11 mu Baheburayo, haravuga ngo kwizera ni ukumenya rwose ibyiringiro udashidikanya ko bitazaba. Niko yavuze. Ni ukuvuga ngo kwizera iyo ushyizemo gushidikanya bihinduka byose gushidikanya. Yakobo akavuga ngo umuntu utizera namuka mu nzira ze zombi. Ngo umuntu ufite ikibazo ngo asenge Imana ariko asabe yizeye adashidikanya. Ndashaka kukubwira wowe uteze amatwi ijambo ry'Imana, subiza amaso inyuma ure mu buzima bwawe ikintu wigeze wizerera cyarabaye. Kwizera kwawe, reba ibintu waba warasengeye wizeye nta kimana itakoze wakizereye. Aha nakubwira ko ikintu cyose umuntu yasaba yizeye kiba, icyo ari cyo cyose wasaba wizeye kiraba. Ariko kigomba kuba ari ikintu gihesha Imana icyubahiro kandi kikaguhesha ubugingo. Icyambere kigomba kuba ari icyifuzo cyubahisha Imana kandi kikaguhesha ubugingo. Icyo rero iyo ugisengeye wizeye Imana iragikora. Tugiye kureba ubuhamya muri Bibiliya muri 14 muri Matayo umurongo waho wa 25. Haranditse ngo amaze kubasezerera ngo aragenda azamuka umusozi wenyine ajya gusenga. Bwari bugorobye ariko ari wenyine. Ariko ubwato bugize muhengeri batereranwa n'umuraba kuko umuyaga ubaturutse imbere. Nuko umukoko aza aho bari agendesha amaguru hejuru y'inyanja. Ubu ni Yesu bavuga. Nuko abigishwa bamubonye agenda hejuru y'inyanja bahagarika umutima bati bagize n'ubwoba bati ni umuzimu. Uwo mwanya Yesu aravugana bati nimuhumure ni njyewe mwitinya. Petero aramubaza ati mwami niba ari wowe untegeke nanjye nzahuri ngendesha amaguru hejuru y'inyanja. Amusubiza ati ngwino. Petero ava mu bwato agendesha amaguru hejuru y'inyanja ngo asange Yesu. Ariko abonye umuyaga ko ubaye mwinshi aratenya atangira kurengerwa arataka ati databuja nkiza. Umwanya Yesu aramurambura ukuboko kwe aramufata aramubwira ati yewe ufite kwizera guke niyo gitumye ushidikanya. Reka ngo baratambuka bajya mu bwato umuyaga uratuza. Kandi ubaze ikibazo wowe turi kumwe muri ino jambo, ninde wasabye Petero kugenda hejuru y'amazi? Ni Petero wabyisabiye. Nkuko inkuru ibivuze, murabona ko Yesu yarimo agenda hejuru y'inyanja. Kandi ibyo mubyumve cyane, Yesu afite ubutware kuri inyanja. Bavuze inyanja muri Bibiliya baje kuvuga isi. Yesu afite ubutware hejuru y'ibintu byose, ni we wayiremye. Kugenda hejuru y'inyanja bivuze kwimitiriza, kuvuga ngo kuyitegeka. Iyo Imana twakurikiye, uyu mwami twizeye, ategeka ikintu cyose. Kandi ntateka inyanja gusa, ategeka n'ibibera mu nyanja. Ategeka umuraba n'ibibazo tubona. Umuraba n'umuyaga biba mu nyanja. Iyi si mubona n'ibiyirimo, ibiba mu kwisi. Ari isi n'ibiyirimo byose Yesu afiteho ubutware. Yesu agenda hejuru y'amazi, ariko si amazi gusa agendaho, n'ibibazo byo mu mazi nabyo bifiteho ijambo. Bari baraye mu mazi rero ngo mu gitondo babona mu rukerera umugabo ugenda hejuru y'amazi. Nibwo bwa mbere bari babonye umugabo ugenda hejuru y'amazi, babona kuko ari kugenda. Bibaza ukuntu hari umuntu ubaho ugenda hejuru y'amazi. Ngo ariko bagize ubwoba batinya ati duhuye n'umuzimu. Ngo bakitekereza batyo, ngo arababwira ati mwitinya. Urumva ko bari hafi ye. Arababwira ati ni njyewe.
ijwi rya Yesu rirahumuriza ituma urubwoba ngo bamaze kumva badatinye. Petero muzi ko yashomokaga abwira Yesu ati noneho niba ari wowe ibyo bintu uri gukora nanjye mbwira mikore. Mwibutse ko Yesu yavuze ngo unyizera azakora imirimo irenze iyo nakoze. Yesu aravuga ngo uvuze gute ngo ndakubwiye ngo niba uri Yesu mbwira nanjye nzi. Yesu amubwira ati ngwino. Ubwo rero Petero ndababwira za ntambwe zo kwizera noneho yari yizeye bitewe n'uko abonye kandi yumvise. Yari abonye iki? Yari abonye Yesu agenda hejuru y'amazi. Arangije aravuga ati nanjye nabikora. Mbibutsa yuko hari ibintu abantu babona bakabikora niyo byaba ari ibintu bikomeye. Niho nababwiye ko abantu bakoze indege biga ukuntu inyoni iguruka. Baravuga ati ariko wakora icyuma kiguruka nk'inyoni uzabaze indege ukuntu iguruka. N'inyoni birasaba ifite isano bikomeye cyane wigiye ku nyoni waguruka. Niko babikoze bigira ku mafi ukuntu ahumeka mu mazi nabo bakora amato agenda munsi y'amazi. Barangije biga gukora ibisasu nk'uko umuntu atera ibuye rikajya kure bagatera igisasu kigwa ku kwezi no ku nyenyeri. Noneho Petero nawe yarakoresheje principe yo kuvuga ngo ushingiye ku byo mbonye nanjye ntegeka nanjye nze. Kankubwire rero Yesu yaramuhakaniye. Yesu yaramubwiye ngo ntiwabishobora. Ndashaka kukubwira ngo bikubere uko wizeye. Ikintu cyose wizeye kiraba. Ntabwo Yesu yamubwiye ngo urumva ngo ntabwo wagenda hejuru y'amazi. Yaramubwiye ngo ngwino. Ni ukuvuga ngo yari agendeye ku ijambo Yesu amubwiye. Ariko iryo jambo Yesu yaramubwiye ntirikora iyo udafite kwizera. Kuki nta wundi wagerageje? Bivuze ko Petero yarahawe kwa kwizera. Iyo dufite kwizera tugira abandi batagera, tugira ku byandi batageraho. Aho ndakubwira ngo aho ugeze ubaho, wowe ubaho kungana no kwizera kwawe. Ndashaka kukubwira ko abantu bariho bingana no kwizera kwabo. N'ubukristo bwawe uriho bungana no kwizera kwawe. Igipimo cy'uburokore kingana n'urwego wizera nk'Imana. Kuko Bibiliya yavuze ngo umuntu utizera ntabwo ashobora kunezeza Imana. Umuntu igipimo cye cy'agakiza kingana n'urwego yizeraho Imana. Kandi igipimo cyo kwizera kingana n'urwego gukiranukaho. Ni ukuvuga ko gukiranuka k'umuntu kungana no kuyizera. Ni ukuvuga ngo hari n'ibyaha abantu bakora n'ibyo bareka. Ugasanga umuntu hari ibyo yasigaranye. Ibyaha ufite mu buzima bwawe, ibyaha wasigaranye, ibyo ngibyo usigarana, ni ikiyerekana ko nabyo wari kubireka. Ariko kwizera kwawe kungana n'urwego ugeza gukiranuka. Bivuze rero ko kwizera kwawe kungana n'igipimo cyo gukiranuka, kwizera kwawe kungana n'igipimo cyo kubaha Imana, kandi kwizera kwawe kungana n'igipimo cyo kubayeho. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga rero ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Muri make igipimo cyo gukiranuka gukingana no kwizera kwe. Uyu mwanya rero ndashaka kukubwira ko Petero aruse abandi bari mu bwato. Kubera iki? Azamuye igipimo cyo kwizera arangije agiye kugenda hejuru y'amazi ikintu agiye kwiharira. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo niwizerwa n'ubwiza bw'Imana. Inshuti y'umusara mwene data, nyemerera nawe wagiye ugira ibibazo indi kavamo yuvuga ngo yuze kwizera cyangwa se ushidikanyije ku kwizera usanganywe urongera ugatangira. Indi ivuyemo ni ukuvuga ko wongera gusama indi kandi biravuna muzabaza abadamu. Indi yayivuyemo yaguhitana. Hari abantu benshi rero bavuye mu byo kwizera batobokesheje bamera nk'ubwato butobotse. Icyo nakubwira ni iki rero? Tujye kuri ya nkuru twahunze dusoma ya Petero. Uko byarangiye nuko ngo Petero ageze hagati arashidikanya, ariko yatangiye kugenda ashidikanyije. Ngo Yesu amubwira ngo ubaye iki? Ati ngize ubwoba, mbonye umuyaga hagati yanjye nawe. Hari ibintu bizamo hagati kandi uri kugenda, wari mu nzira ugenda, sinzi nawe ibyakubayeho. Ushobora kuba waratangiye uri umuntu w'Imana pe ugira kwizera, ariko amaso yakubise urebye umuyaga kwizera kurashira. Ese kuki Petero areba umuyaga? Ni ukuvuga ngo kugira ngo abantu bizere nuko batumbira Kristo. Iyo akomeza gutumbira umuhamagaye yari gukomeza kugenda. Kristo ari mu ijambo rye. Iyo mukomeze kureba ijambo ry'Imana mukareba Imana, kwizera kwanyu gukomeza gukomera. Ariko iyo mukuye amaso ku Mana mukareba amanaki, mucika intege. Iyo urebye ibibazo nabyo birakureba bikagutumbira bikagukura umutima. Ariko Yesu amufata ukuboko ngo aramubwira ati ubaye iki? Ati ndumva ntangiye kurohama. Yesu aramubwira ngo nta kindi kikubayeho, wari mugendera ku kwizera. None urashidikanyije, nta kindi cyagomba kubaho ni ukurohama. Ndumva rero nakubwira ngo mwene data ufite umusaraba mushiki wanjye, ushobora kuba nawe utangiye kumanuka, utangiye kureba umuraba, kureba ibikugose, kureba ingorane zikuri imbere, ugatangira kuvuga uti nanjye reka manuke. Ukumva uri kumanuka, sinzi aho ugeze ugenda umanuka. Ariko umva inkuru nziza ngufitiye. Yesu arambuye ukuboko ngo agufate. Nicyo kintu nkundira ijambo ry'Imana. Wasanga impamvu Imana ashimye kumva ubutumwa bwiza ari ukubwira ngo agufitiye impuhwe, ntiyatuma uruhama kandi araguhamagaye.
y'Imana yaguhamagaye hanyuma ukayitakira. Ikibazo ubuke ko Petero yatatse ntago Yesu yamurohoye atabyivugiye. Nawe ugeze ahantu wataka kabwira Imana uti mwami fata ukuboko miriwe nabi ndi kushidikanya. Nzi ko Imana uyifite muri wowe imbere, ariko ikibazo ufite urashidikanya. Reka rero nkwingingire Imana igushoboze utangire kubwira Imana ngo Yesu fata ukuboko ndananiwe ndi korohama. Yesu nawe ni mwiza ntago gucyurira gufata ukuboko. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen.